Reka kongere tugusuhuze nshuti weho dukurikira umunsi ku munsi muraho neza. Kristo Yesu akuzwe, abandi Yesu ashimwe, ndetse n'abasilamu reka mbasuhuze mu ndamukanyo yabo wa Assalamu alaikum. Ndabishimiye nongeye kugaruka mu uyu mwanya duherukana mu kiganiro cy'umuryango, ariko uyu mwanya ndagira ngo tusangire ijambo ry'Imana mu buryo kandi budatinda. Ndagira ngo kandi nguhereze ikaze na karibu nibwo ari bwa mbere uje kwicano Ururembo TV, kandi nawe usanzwe udukurikira uri inshuti yacu utanga ibitekerezo n'inama zitandukanye, nawe turagusuhuje. Komera Imana kandi iguhereza umugisha. Reka dusangire ijambo ry'Imana. Mfite ubutumwa Imana impaye, Imana ikize ku mutima kugira ngo tubusangire. No butumwa bushingiye ku guhumuriza imitima imaze iminsi ibabaye, umaze iminsi wumva nta kigenda, umaze iminsi mu rugo iwawe hari bitagenda neza, umaze iminsi mu buzima busanzwe wumva ucitse intege, wumva ucogoye, wumva uguye isari, wumva unaniwe mu buryo bw'imitekerereze, mu buryo bufatika bw'umubiri, mu mpande zose urumva nta kigenda, urumva ubuzima bwanze, ubuzima bw'imyenda, ubuzima bw'imibereho, ubuzima bwo gupfundikanya, urumva we muri weho ahari muri iyi si urumva nta bundi butabazi, urumva nta bundi buhungiro. Ariko nyemerera muri uyu mwanya dusangire iri jambo ry'Imana. Reka rero nguhereze ikaze na karibu, kandi nawe usanzwe uri inshuti yacu reka nongere nguhereze ikaze. Hanyuma banza ukande subscribe, ntuve hano udakanze subscribe, kugira ngo ubu butumwa bukomeze kusakara ahantu henshi hatandukanye, nuko ubugiramo uruhare rutandukanye. Rero reka nkwinginge ubikore, ukore like, share and comment. Imana iraguhereza umugisha. Reka dusengane isengesho rigufiya, hanyuma Imana ikugirire neza kandi Imana ikurengere, ikwiteho. Uri Imana nziza kandi uri Imana ikomeye, uri Imana y'amahoro kandi uri Imana ikiranuka. Ndasenze kugira ngo umwami w'abami, abanyumva bose impande zitandukanye bagirirwe neza nawe kandi babone urukundo rwe no gukomera kwawe. Abarwayi bakize, abashonje bagaburire, abambaye ubusa bambike, buri wese abone uko ukora kwiza n'ikiganza cyawe gikora imirimo itangaje. Ni mu izina rya Yesu Kristo misabye nizeye, amen. Yes. Ndagira ngo dusangire iri jambo ry'Imana nkuko nari mbibabwiye. Ni ijambo rije rifite intego yo kuguhumuriza weho umaze iminsi wumva ubuzima bwaranze. Ni ijambo dusanga mu rwandiko Paulo yandikiye itorero ry'Abaroma, ariko muri uyu mwanya ntabwo ari Abaroma uyu munsi turi gushaka kubwira. Turi gushaka kubwira weho ukumva, turashaka kubwira weho ucogoye, turashaka kubwira weho unaniwe, wowe urushye. Kukwibutse ko Yesu yavuze ngo nimuze mwese abarushye ndetse n'abaremerewe, mu musange ahari arabaruhura. Jambo dusanga mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma ibice 8 umurongo wa 31. Reka tusome mu izina rya Yesu Kristo. Ni ijambo rifite umutwe w'amagambo ngo ubw'Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? None ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubw'Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izahurute kumuduhana n'ibindi byose. Ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana kandi ari izitsindishiriza. Ninde uzaziciraho iteka? Ni Kristo Yesu kandi ari we wazipfiriye ndetse akaba yarazutse ari uburyo bw'Imana dusabira. Ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba cyangwa ni ibyago, cyangwa ni ukurenganwa, cyangwa ni inzara, cyangwa ni ukwambara ubusa, cyangwa ni ukuba mu kaga, cyangwa ni inkota? Amen. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bakristo bene data nshuti zanjye, aho mwemerera hatandukanye mu matorero ndetse n'amadini atandukanye, ntabwo iri jambo ritumwe n'abantu bizerera mu itorero runaka cyangwa mu buryo runaka, ahubwo ntumwe h'abantu. Ni abantu Uwiteka Imana ni iri jambo kugira ngo ribagereho, weho waba uri gushidikanya, weho waba wumva Imana ndetse utakiyibuka, ariko nje kukubwira kugira ngo iri jambo ry'Imana rikugereho, kugira ngo iri jambo ry'Imana rikugereho mu buryo bwuzuye kandi bwemewe. Imana yo mu ijuru kandi Imana ifite imbaraga kandi ni Imana yo kwizerwa, niyo iri kuvugana nawe muri uyu mwanya binyuze mu iri jambo dusomye.
ni igitabo kimwe mu bitabo bya Pawulo mu nzandiko Pawulo yagiye yandikira amatorero atandukanye. Mu nzandiko 13 Pawulo yandikira iri torero ry'Abaroma, nuko araribwira ngo ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde. Birumvikana ko iri torero ryari riri mu makuba, ryari riri mu kaga, bari babuze uko bagira, bari babuze uko bakwifata. Ari ijambo ry'Imana riri kukubwira ngo ubwo Imana iri mu ruhande rwawe umubisha wawe ninde. Birumvikana umaranye iminsi ibibazo bitandukanye, umaranye iminsi ibigeragezo bitandukanye, ariko mu ijuru hariho Imana ishobora byose. Mu ijuru hariho Imana nk'umurengezi, mu ijuru hariho Imana nk'umutabazi, mu ijuru hariho Imana nk'inyangamugayo, mu ijuru hariho Imana ishobora byose. Reka nkubwire weho wa mugabo we, reka nkubwire weho wa mumama we, weho uwo ari we wese n'uburi n'urubyiruko, reka weho ugize amahirwe yo kumva ubu butumwa uhereza agaciro ijambo. Ubwo Imana iri mu ruhande rwawe umubisha wawe ninde. Birumvikana umaze iminsi ubona uhagurukiwe n'ibintu bitandukanye, ariko nje kuguhumuriza. Nubwo kandi Pawulo avuga ngo nubwo yaba ari inkota, nubwo yaba ari inzara, nubwo ari ukurenganwa, kwambara ubusa n'ibindi bitandukanye, n'ibindi bigeragezo bitandukanye, asanga nta kintu gishobora gutandukanya n'urukundo rwa Yesu Kristo. Urukundo rubonerwa muri Yesu Kristo nirwo rw'ingenzi kuruta ibyo bigeragezo uri guhura nabyo, kuruta ibyo ngibyo uri kwivovotera. Urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu, urwo ngurwo nirwo nkubwiye, nirwo nje kukwibutsa kugira ngo wumve ko Imana ikikuzirikana. Imana iracyari urukundo, Imana iracyashoboye, kandi ntabwo igishoboye bike, ishoboye byose. Imana rero ikugirire neza kandi Imana ikurengere. Ni iryo jambo riri mu Baroma 8:31 dusomye. Ushaka wasoma icyo gice cyose kugira ngo wumve birushijeho ubwo butumwa Imana ikugeneye. Kandi Imana y'amahoro, kandi Imana ifite imbaraga, ikugirire neza, ikwiteho. Nubwo niba nawe warurwaye, wumve ko ubuntu bw'Imana, urukundo rw'Imana ruracyahari, haracyariho ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Imana rero iguha umugisha, Imana ikugirire neza, Imana y'amahoro ikwiteho cyane, ubone gutabarwa guturuka ahera h'urusengero rwayo. Rero nagusuhuzaga kandi naguhumurizaga, ngeza ngo dusangire ubwo butumwa Imana nikize ku mutima, kandi ukomeze kugubwa neza mu izina rya Yesu. Urakoze weho wumvisha ubutumwa, ntuve hano utiyandikishije mw'uyu murongo mugari, ukanda subscribe, ukora like, share and comment. Imana iguhereza umugisha, inkunga yawe irakeneye mu buryo butandukanye. Shalom shalom.